ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane ubushize cyagaragaye ku muntu bita nkunda match kitari cyiza ndagisubiramo ndetse n'umuntu bita Rwarutabura na Nyiragasazi n'uwo bita Wanyanza ngo n'uwo bita Marayika ngo bafite ngo timu yabo ngo iyoboye ibintu donc bino donc ukagira ngo bafite umwihariko udasanzwe wabo mu bifanira itandukanye n'iyabandi ariko ni kimwe mu bintu bikomeye cyane kitari cyo kwishimira ariko bibihumura nawe bazayaguye kubera ko nawe urumwe mu bafana bibise so umufana ukomeye uzwi unazwi so umufana ukomera unazwi ubwo nawe niba uri tayari kwisigirange bajye baguye motivation nacyo bitwaye niba ari 2020 cyangwa niba ari 2010 babiguye ubwo abafana nka bamuriro abafana nka ba Papa Baroteri abafana nka bande ubwo urabyumva bashaka kuba bararenganiye gusa na makuru dukesha bamwe mu bafana ubwabo bari bahari kuko narabikurikiranaga live mbikurikirana narinda aho hafi kuri Ferwafa mbasha kumenya uko bihagaze akaba ari byo ngibyo umuntu yavuga ku kijyanye n'abafana bwo niba hari abandi nabo baduha ibitekerezo turaje tubyakire hanyuma ku murongo wa telefone ndimo ndashakisha umwe mu bafana kugira ngo tumubaze nuko mbona atarimo kunyita ubwo aramutse anyitabye twaza kuvugana nawe si ibyo ngibyo iPhone niba hari ubutumwa wabusoma kugira ngo duhite tuza tujya mu ndayise ndetse no kuri dosiye y'amarangamuntu gatoya Ndabona nta bundi butumwa buhari gusa wenda benshi bantu bundi bagiye bandika kuri Facebook nagiye mbona abanyandikira kuri Facebook bajya bagaruka ku mavubi kwa kamavubi bagomba kubikora bahere kuri motivation bavanye mu gihugu cya Congo bakaba banakitwara neza muri Ethiopia nicyo n'ubundi abantu benshi bagiye bagarukaho n'ubundi nibyo ngibyo ni ku mavubi cyane cyane yangira ngo ni ku mavubi niyo yarukomoje ubu burya Ivona twebwe duba dufite imvoni ivano ntago dupfa guhuragura ibintu ngo dusuka aho hasi tuba dufite imvoni ivano niyo mpamvu tugize amahirwe yo kubona umwe mu bafana bikipe y'igihugu ku murongo wa telefone waramutse neza wa mugabo waramutse mwaramutse umeze neza meze neza meze neza cyane abakumva nindera ni Papa Baroteri Bad Boy ndinare mukano umweru umusirikare ku rugamba shigare ku Bad Boy Papa Baroteri ndiye cyane gikona Papa Baroteri ndakubaza amagambo abiri motivation mwahawe na Minispoke mbere kugira ngo mufane amavubi ko yari yateje ikibazo amakuru nabashe kumenya mu nda y'isi byari byagenze gute kugira ngo habe kutumvikana kugijyanye n'amafaranga mbo tujye ku charge cyagenze rero bwo nyine garakije ufata amafaranga kwisiga amarangi umuntu bita nkunda match umuntu bita Rwarutabura umuntu bita nkunda match na Rwarutabura bo baravuga ngo hari abantu ngo badirinze mu gitondo ngo abandi badahari none ngo buri mu buriga baramukata amafaranga 3000 ngo kugira ngo girangi ngo riboneke okay ndabaje pe bravo buriga benshi ndirani mfite irangi ndirani benshi irangi abasiri kuranye cyane abantu bamuriro ninjye bahaye irange ngira ari ngifite cyanjye urumva ndabona ngiye kumfata irange none nanjye burangata amafaranga ngo nawe urayakatwa urumva ndavuga ati nyoke ubwo niba byo muyajyane urumva ubwo birangije ubwo bagenda basoma bagenda bakata bakata buri muntu wese bakata buri muntu wese urumva atagenda avugisha kuri njyewe bangize nawe bizeye bankata kubera ko nifite irange ryanjye nicyo bidatunga ngo babiguze irange wowe baragutinye ngo uri umusiniya bafite agatsiko kabo nibirebire ariko ndashaka ngo nkubaze umuntu bita nkunda match yari ari muri korodoro ngo arimo gucakaza abantu bavuye kuyafata reka kuko ubundi mbere twafataga amafaranga neza yagira kuri Hermes na Corode nyarutsa vuba ari amafaranga yagira kuri Hermes na Corode urumva Hermes na Corode batu bamagaraga bakayaduha bakatugura amarangi urumva no ya cyane yabere mu Rwanda ni njye ndiyo yagaraye Hermes yari amagaraga amafaranga agura amarangi aburiga bose bakishigira iwanjye bose barabizi bafana urumva ariko watagera kubwiza kuri ce byateje promike bikomeye no birangije banyira gasazi n'abamarayika icyo mvuga n'ibintu byabaye baravuga ngo byabi niyo biraza ko hareze bakubika kajya hagaragara batangiye kujyana nk'umuntu bita mutagere yaburiyemo urumva hanyuma amakuru yandi namenye ko mugeze kuri stade ya Kigali Nyamirambo hariya ngo kwa hari ahantu mujya mwiyake ngo bashatse no kurwana ngo ubwanyu bashatse no kurwana urumva ata matari madiyagire aburiramo uwo bita nyabashyitsi aburiramo ndavuga ati nje paruke mureke tugabagabane buri muriga wese afate ahata uzatuma ese bari babahaye amafaranga angahe bari baduhaye buri muriga 20
bafuga batari mu 200 ariko ibyo bica biciye bavuga ko buri mugafata 27 ubona franga 100 na 40 Ayo baba kataga yajyaga kwande nande. Aya baya da kwa ngunda mace ngunda mace yitaga yakwaka. Nuvuga ngo ngunda mace yitaga yakwaka. Yitaga yakwaka. Urakoze cyane. Gusinzwa marandi kuru ngo marandi. Ivo. Iyo nicyo bita indayisi twebwe. Ntago duhimba. Tuba dufite imva n'ivano. Wabyumvisha ikintu bimeze? Hari abandi nahuye nabono no bobo byari ibindi bendaga kumarana. Ngo kubera ubwo bufaranga mbere ya mace. Mbere ya mace mbere ko twinjira muri mace buri azinzu ikintu binyibukije ubundi nare narabyihora ino dokima mbere ya mace ubundi byabagara umuriro ivo agataje ne uyitubyumva ko nyine ibintu by'abafana nibyo twavuga ariko nyaboneka uwo muco ntago ari mwiza tugerageze twikosore nibyo ni motivation murayikeneye muranayimerita nanye ndabyemera kugira ngo mubashe kuba mwakwisiga maranye murafane ariko nanone kuri ndi Rwanda ni mubi mfura ariko nyine niba ari team yabo ikorera hamwe nibareke kuryana mureke kuryana ubwanyu ejuru y'ubusabusa 10,000 amafaranga make cyane so niyo mpamvu abo ngabo bajye bagaruka ngira ngo niyo mpamvu twe tuba twanze gusigura untu runo ryo kuvuga ngo ibyo bintu ibyo twahimbye reka twamamarize gato yatugaruke tujya mu ndayisi Iminota yatujyanye reka twihuta tujya mu makuru yo mu ndayisi atandukanye turahera muri ekipe ya Kiyovu Sport uwo bita Tuane James akaba amaze gusinyira ekipe ya Kiyovu Sport kugira ngo azabashe kuyifasha uyu mwaka nyuma yuko Kiyovu Sport isezere abakinnyi bagera ku 9 bose uwo bita Tuane James akaba ari myugariro wanyuze mu makipe nka Rayon Sport AS Kigali ama ekipe nka Bugesera ama ekipe nka Mukura akaba amaze gusinyira ekipe ya Kiyovu Sport kugira ngo azabashe gufatikanya n'aba defenseur nka ba Muneza Rufisto nabandi batandukanye Kiyovu Sport ikomeje foza umusore bita Musa Omar uyu nguye akaba ari myugariro komoka mu gihugu cy'u Burundi ariko nawe akaba afite irangamuntu abantu baramubonye mu gikombe cy'Afrika arimo gukina igihugu cy'Abarundi kuri kabiri niwe wakinaga mu mwanya w'uwo bita Nizigimana Karim Makenzi hanyuma uyu musore bita Musa arimo aravugana n'ubuyobozi bwa ekipe ya Kiyovu Sport ariko ntago arabakonveke kubera ko ari umusore waruvuye muri ekipe ya Sofapaka yifuza amafaranga menshi tuvuye muri ekipe ya Kiyovu Sport imwe mu maikipe avugwamo amakuru menshi ne ekipe ya Rayon Sport gikundiro nandi mazina atandukanye murera na mazina menshi cyane abakunzi bayo bayitazira cyane ko rimwe mu maikipe ya hano mu Rwanda ndetse no muri aka karere afite abafana benshi Rayon Sport ku kibazo cy'umusore bita Kwizera Pierre yamaze kwemera ko Rayon Sport imuha miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda n'ibihumbi 700 icyabaye kuri Kwizera Pierre amakuru dukura mu ndayisi nuko bamwe mu bayobozi bayoboye Rayon Sport Kwizera Pierre akina muri Rayon Sport nibo nubundi bafite imbaraga cyangwa se bayifuza kugarura umusore bita Kwizera Pierre mu gihe andi makuru mfite Ivona akavuga ko ubuyobozi buhari bwa Rayon Sport utakwiri kuvuga ngo runaka na runaka bo bababwiye ngo niba mwifuza kuzana Kwizera Pierre ntacyo bitwaye nimumuzane ariko mwebwe ubwanyu nimwe muzamwishyura ro kritema nimwe muzamwizo miliyoni 10 n'andi mafaranga atandukanye kuberiye mpamvu amakuru dufite nuko Kwizera Pierre muri championnat w'Oman yakinnye imikino mike cyane ikindi cyakabiri n'ujya kureba ekipe ya Rayon Sport kukijyanye na Mediane bafite effectif ihagije ivo bafite abakinnyi barenze 7 bakina muri Mediane so ku Rwanda rwa ekipe ya Rayon Sport rimwe iyo ugerageje gutekereza cyangwa se ukagerageza gusesengura uraza gusanga Kwizera Pierre nibyo ashobora kuba yakwiyintegra muri groupe ya ekipe ya Rayon Sport ariko Kwizera Pierre nonano kurundi ruhande ukurikije imbaraga ukareba imvune afite ukareba imikino yakinnye ukareba na groupe Rayon Sport ifite ntago igisubizo cyane ari Kwizera Pierre kuko nabo bafite bava mu gisubizo kandi bigashoboka cyane ariko niyo mpamvu ku rubozi bw'ekipe ya Rayon Sport bamwe bati Pierre aze abandi bati ntaze so kuri Kwizera Pierre cyabaye nuko bamwe mu bayobozi babonegosiyaga kuba bamuzana muri ekipe ya Rayon Sport n'ubundi bo babwiye Pierre ngo turagwa miliyoni 5 izindi tuzazi gusigaremo Pierre Kwizera Pierre ntago abikozwe rawo kugira ngo mama amafaranga yose uko angana so akaba ari byongeye tukavuga kuri Kwizera Pierre impamvu tuba tubivuze nuko twe dukurikirana inkuru kuva itangiye kugeza irangiye ntago inkuru tuyisiga mu nzira ni nayo mpamvu ngiye kwimukira ku kijyanye n'umutoza nababwiye kuwa gatatu ko umutoza wa Rayon Sport agomba gusesekara mu Rwagasabo uyu munsi kuwa kane hanyuma akaza kugaragara ingoma n'abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sport uyu munsi akaza kwerekanwa amakuru naguha agezweho none aha ngaha amakuru nkura mu ndayisi ndashobora kukubwira ngo nayabwiwe na runaka cyangwa nayakuriye na makuru yo mu ndayisi dukesha kamera zacu na rekoda zacu umutoza wa ekipe ya Rayon Sport nta uhari uyu munsi Ivona nta nuhare ejo nta nubwo azaza ejo bisubiyemo wabyumvise Ivona umutoza wa Rayon Sport nta uri buze nta warayaje yagombaga kuza ariko ntiyaje ndetse n'uyu munsi nta uhari
ndetse nejo ntazaba hari igishoboka kiri buze gukorwa ingoma abakunzi ba Rayon Sports bari ingoma ndetse nabandi bari uve mu mujyi wa Kigali nuko bari bujyane na bamwe mu bayobozi ba equipe Rayon Sports bagiye gusura abakinnyi donc abakinnyi ba Rayon Sports baraza kubona abayobozi ba Rayon Sports ntibari bubone icyo bita umutoza yewe nta nigindutse ivo nka 99% nuko iyi weekend iri buze kurangira umutoza Rayon Sports adasesekaye mu Rwagasabo umutoza wa Rayon Sports adasesekana mu Rwagasabo icyumweru gitaha ayo ni amakuru dufite dukura mu nda y'isi ahantu hose hashoboka nuva ngo umutoza wa equipe Rayon Sports sirunaka sirunaka gusa kimwe nijeje abakunzi ba equipe Rayon Sports ivo AAZ P ntago bazatuburana amakuru y'impamvu umutoza wa Rayon Sports ataje impamvu ya nibyo navugaga ni abakunzi ba equipe Rayon Sports muzamenya abatoza barenze umwe babiri batatu bane bumvikanye na equipe Rayon Sports ariko bitarakunda bakirimo kumvikana n'impamvu zabyo muzabimenya mwebwe mbarari cyo kuzakurikirana 10 preview yo kuwa mbere ndetse no kuwa kabiri kera cyumweru gusa kimwe cyo naguhamiriza abareyo kugira ngo atazavuga ngo Antoine Ivona baratubwiye ngo umutoza ngo araza ngo ntiyaje tubivuze ku mugaragaro ntago Rayon Sports umutoza wabari buze uyu munsi nta nubwo azaze ejo biramutse bitunguranye byo gutungurana yaza ku cyumweru cyangwa sakaza kuwa mbere kuwa kabiri akamwerekana akaba ariyo twavuga hanyuma ku kijyanye n'amarangamuntu ikijyanye n'amarangamuntu muratubabarira kubera ko umwanya wadufashe Ivona tuzabigaruka ku wa mbere gusa icyo twamaze kumenya umusore bita ngo ni Nahayo Cedric bakunda kwita Debulaya Ambergique niyo mazina bakunda kumutazira uyu musore numwe mu muyoboro wafashije abasore b'abarundi barenga 16-17 kugira ngo babashe kubona irangamuntu abantu bamubonye ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye uyu musore bita Debulaya abantu baza gukurikirana kuri Twitter kuri Facebook ndetse no kuri Instagram baraza kubona tugenda twa updatinga uko bimeze amakuru dukura mu gihugu cy'u Burundi nuko uyu musore tuzamuhamagara live nibidukundira mu kiganiro nawe ubwa kabyihamiriza akavuga ngo iranga muntu nafashije a b c d e f abakinyi barenga 10 nabanga gusa icyo wamenya kuri dosiye amaranga muntu nta gihindutse uyu munsi haraza kuba inama ikomeye cyane hari buze gufata ukemezo niba koko bari buze guhabwa amasaha 28 ababashe guhamwa n'icyaha cyo gufata amaranga muntu mu buryo bunyanyije n'amategeko ndetse n'abandi batandukanye gusa kimwe mu bintu bikomeye bihari nuko kibi gihombo n'ikibi gihombo icyemezo kiraza gufatwa ku kijyanye n'amarangamuntu kuri uyu mutarenze muri iki cyumweru ivo kiza mutarenze muri iki cyumweru kuko cyamaze gututuma ikindi kintu gikomeye giteye ubwoba na Uswakimu na Papa Kibizuene baraza kukitubwiraho narayemenye ko icyo bita irangamuntu ku bakinnyi ivo mu Rwanda niba hari 50 bahawe amarangamuntu mu Burundi hari 150 bayafite kandi none navuganye n'abamwe mu bantu b'i Burundi bambwiye ngo ntago amarangamuntu kuyatanga byahagaze still now turi kuvugana hari abakinnyi bakirimo guhabwa amarangamuntu bakirimo kuyabona yo mu Rwanda ibyo rero twebwe turegeranye ntago tujya dufata ikintu ngo tugite mu nzira niyo mpamvu ujya kumva twirinze kuvuga izina NIDA twirinze kuvuga immigration kubera ko ibyo bifiteho bihuriye na politike ivu twebwe ikintu tureba niki ni kubakinnyi ariko bose uko bangana bahe n'uyu Debulaya ubwe nubwo buryo abonye mirangamuntu abandi bantu bagomba kunyuzwamo inkubiri y'umuyaga Ivona ikomeye n'aba manager bo mu Burundi nabo buryo ngo amarangamuntu nabo bafite uburyo bagiye batekinika amarangamuntu